Reka nkubwire, uhora unonganya ngo ni amafaranga nkorera. Ubu se akazi, uzi ko ku munsi nkorera 300? Genda, kurambiwe. Undambiwe ariko ibiki? Urakorera amafaranga, tuba mu nzu idashyitse, wowe n'inshuti zawe mukajya kuyanywera. Kunywa reka ni ibya mbere. Umuntu utaguye agira ngo ubwenge yabukura he? Njye Kunywa ni ibya mbere, ukodesha mwene iyi nzu, unywera amafaranga 300,000. 300, ariko Warangiza wabirose. Nakubwiye ko njye ku munsi nkorera ibiceri turasa cyangwa nkorera 500, ndi umuryakariwe njyewe. Reka nkubwire, nikorera imicanga, urumva? Icyo ni icya mbere, nkahiga amabuye, nkanasyaga. None ukeka yuko agenda umukire 500 se? Ukorera ku munsi, turya kangahe ku Tujya munsi? Kangahe? Ariko iyo wariye ugacarara, urumva, ukirira bwa bugari. Ugacarara. Urumva iyo rwose ibintu bimeze neza, bimeze neza. Urabona njyewe ndafite gahunda yo kuzakujyana iwanyu, nkaguterera ivi, nkakwambika n'impeta, urumva, tugakora ubukwe, ariko ntuzaza unyitwaraho neza. Iyo mpeta uzayikorera udukorera 500 ku munsi, ntukizane. Njyewe mba ngomba kunywa, urumva, buriya kunywa ni ibya mbere. Oya, nibikomeza uko ntabwo ibyanjye nawe bizava. Ariko bizashoboka gute? Ubu simba agiye mu kazi koko? None se Ntabwo byavamo. Reka nkubwire. Urakorera icyo 500, ukaza mu rugo uri kuba, urabona inzu tubamo nta muriro urimo, warangiza ngo Jya ucana nyine urayitwara akadodowa, 300. jya ucana Ibyo akadodowa. ntabwo bizava. Ubwo None ubwo ngenda birambiwe. Urambiwe, ariko urambirwa ibiki? Kwirirwa njyewe Njyewe nakugura igitenge cya musazi. Kwirirwa uza unywa, uza ugwa, tuba mu nzu idashyitse. Igitenge cya musazi rega nicyo nari mfitiye ubushobozi, ariko nimba uba akanirire mayirunji byose ni cya kimwe. Ubundi abagore nkamwe musakuza rero, nimwe muteze umuntu ibibazo. Nganda akorera turwasa, ukababara, nkakugurira ikigage ntunyurwe, igite ibitenge ngura ndetse n'ibishyimbo maha, ibyo n'ibike biracyaza. Waje tukajya mu kazi, man. Reba igihe twaguhamagariye ngo akazi katangiye, wanze kuza ngo tujye mu kazi. Andi mu misaruro. Man, urimo kwica akazi. Wahageze se pazo? Ntahageze. Wowe igihe nakubwire ngo uze tujye None mu se, kazi, iyo waje tukajya. Uyu munsi turajya guhigira Uyu he? munsi tugiye guhigira hano ruguru, hariya ku kibuga, si uhazi, hariya munsi y'isoko. None se ko numvishe ngo ahantu mu birombe ngo polisi iri gukwe, iri kugenda ngo Ntabwo turi bukore mu kirombe, nta hantu tugiye gutunda agacanga. Hari umukino waduhamagaye ngo akeneye agacanga, utukorofani dutanu, tukajya tudushitura se. Utugorofani dutanu? Dutanu, turajya tudushitura. Ariko ngenda ahitira kuri rurambanze n'isamuri. Nese Uzi ibishabiro bihari ariko. Kandi turi bunye nese twata. Umva mada, nsanga bancururiza amazi. Uyu munsi ntabwo ndi Ahubwo tujye mu butahe. kazi, ahubwo tujye mu kazi, tujye Ushidikanye mu na za nshuti zawe. Ntabwo ndi butahe uyu Mujyane, munsi. mujyane. Genda, icya mbere ni uku kazi, twige mu twigere twumanuke. mu kazi. Naho ubundi rero. Halo. Ndabona cyagiye, ngwino winjire. Cya gicucu cyarindagiye cyo kamoga, cya kigoryi kanizira. Karibu. Ah chérie, amakuru. Cya gicucu cyari kimaze iminsi kirindagira gifite Cyagiye n'ubugoryi kimwe bwinshi. kitazi guhaha ibishyimbo. Cya kintu gihaha ibishyimbo, ariko njyewe uno munsi ndagura dendo. Iyi ni byo mukundira. Ewana, ese ubu cyagiye mu kazi? Cya kigoryi cyane kigahambirwa ntikigakubitwe n'inkuba, kereka inkuba igikubitiye hariya hantu kigapfira. Yewe yewe yewe, marabi murahari, murahari aha barera, mbonabi murahari. Ni iki mwakabyaramo? Ibi ni ikira? Ah, mwiriwe wa mugabo. Yewe yewe. Umeze Muraho. Mbona bita ari we, mbona bita. Nanjye nje kumureba namubuze. Umugabo namuhaye ikiraka cy'amabuye, none ndabona nasebye ndagasa. Kabuze, yaragiye. Nanjye nakomanze nahetse. Ahari ndabona ntawe uhari. Nigendera ahari, ndagaruka kumureba nimugoroba. Nanjye namubuze. Sawa nyine, ubwo nagiye. Buriya njyewe akazi kose urakora neza, ariko reka nkubwire, uriya mubosi yaduhenze. Uriya mubosi ubundi yagombaga kuduha nk'10,000. Akazi dukoze isaha imwe, man. Akazi dukoze isaha Ariko imwe. ariko wowe uravuga ibiki? Si wowe undi udushyirishijemo? Dukoze isaha imwe, kandi ibyo bintu mbese ntabwo ubundi ari wowe biteye. Ari wowe ubiteye se? Atari wowe biteye se, ntabwo ari we wagiye ukabwira umubosi. Njyewe namuciye amafaranga ibihumbi Wari makumyabiri. umuciye amafaranga. Reka nkubwire, 20. njye mpora mbabwira, nidukomeza gukora gutya tuzaba abakene. Tuzaba abakene se? Ubundi iyo turayatahana, ubundi tujya kuri ruhurura turataha dufite amafaranga. Ntitujya kuri ruhurura. Habaye ibiki? Ntitujya kuri Ruhurura ruhurura. turataha dufite amafaranga. Tujya kuri rubura amafaranga n'umugira ikibazo araza kuboneka. Araboneka gute se kandi turaba tujyanye ya? Nde mwana, nde bite byawe? Igitiyo cyanjye wowe. Igitiyo se we simbona ahubwo busa nk'igitiyo. We mwene gikeri. Banabita akoresha igiti. Umva igitiyo. Igitiyo cyawe kiri imvi yarakijyanye. Yarakijyanye kiri imvi. None ko ari ukumbwa ko ntacyo naguhaye. Warakibaye ariko bakinyibiye mwana hararya kuri ruhurura. Wabaye warakinywereye ukareka kumbeshya ngo barakijyanye. Unakinywereye ariko ibiki? Ubu wakijyanye kuri ruhurura ukigurisha mu makeya. Ukinywera inzoga. Yanywereye igitiyo se kandi tunywa inzoga tugatanga amafaranga. Ko tunywa inzoga tugatanga amafaranga dutanga igiti. Utaza gutanga iryo zara ryo bakongera bakamwishyuza. Bakamwishyuza se bande ko nta muntu twe tuba mideli. Twebwe nta muntu tuba mideli. Umva rero, umva. Twebwe reka nkubwire. Nta bibazo dukeneye pe. Nta bibazo dukeneye. It's okay, it's okay. I'm fine. I'm fine. I'm fine. Ibyongera utagiye kwirinda. Umva, ibyo tuvuye mu kazi. Nakubwiye ngo bimeze sawa. Shaka igitiyo cyane. Ushaka igitiyo. Winyibwirishwa ubwo bwongereza bwahise ntabwo. Ngwino tugende nkugurira aka. Ngwino tugende nkugurira agacupa. Oya shaka igitiyo nose nungurira agacupa. Tugende nta kibazo. Tugende tugende nkugurira agacupa. Okay, nta kibazo tugende. Tugende rwose. Ukomeze, ukomeze mwana nta kibazo. Reka twigendere nta kibazo. Turaza guhuza muri komeze mwigendere. Amafaranga yose nkoreye ari wowe nyataho, we ukaba nta kintu ujya umarira mani, ubona we bizagenda gute? Wowe nta kintu uba ugomba kwibwiriza nk'umuntu uzi neza ko nkorera amafaranga yanjye yose nyaha wowe. Aba ari ngombwa nsubire n'inyuma nkubwirize icyo ugomba gukora mani. Ubu koko ugira ngo nibwirize iki? Uziko buri munsi iyo ntashye mera mpima mani. Ntabwo twabyiza ko iyo ntashye barampima buri munsi. Mama wagupima gute mani umuntu ungana uko uru ruhinja mani bakigenzura? Cyangwa ubwo we uvuga ngo nta kintu mani uba ushaka kumva, si byo se? We n'ubundi ubipanga ubikora ku bushake mani. We nta kintu uba ushaka kumva cyangwa wumva nta kintu we wumva wampa. Ntarebe nibwira ngo turaza gusubira, si byo se? N'ubitekerezaho umpamagare ntare. Nyiramana, Nyiramana nizere yuko byahiye rwose. Byahiye ariko bite byawe wowe? Ye uyu ni rwose, uyu ni wa muginga avuye iwanjye. Ye baba we Nyiramana, Nyiramana inywa inka sombirigi zanjye nagukoye uzitesheje agaciro koko. Sombirigi zanjye nagukoye eshatu zose uzitesheje agaciro. Umva utangiye kuzana bakabwera mu nzu yanjye koko. Ariko reka nkubwire, uyu munsi ntabwo uri bunyire, ntabwo uri bunyire. Ubu sinari nkuzaniye n'ururabyo rwa roza koko. Sinari nkuzaniye n'ururabyo rwa roza. Ubu koko ubu nkoreye ibiki? Byorere ibiki? Uyu munsi ntabwo turi bukiranuke. Ntabwo turi bukiranuke. Ntabwo turi bukiranuke. Ntabwo turi bukiranuke. Ibyo bimeze bite? None se reka nkubaze, ibihumbi byanjye bibiri naguhaye ngo nzanire amabuye uyashyira mu rugo. Kutaje kugakora. Komera nyiri ibyo. Mukomere. Banza wumve. Ndashaka amafaranga, ibintu byose byo kusuhuza ureke kubimbwira, ubanze amafaranga y'inzu. Nyine amafaranga y'inzu. Ukwezi kwarashize. Ikibazo gihari. Ndashaka amafaranga y'inzu. Amafaranga y'inzu urumva. Narakumva, narakwihanganiye ntako ntagize. Nyine uri amafaranga y'inzu. Tukurimo amezi 5. Ndabizi. None se reka nkubwire. Njye nkora hariya epfo muri Dobandi. Reba igihe nahereye nabihanganiye pe. Ntako ntagize. Nsigaye narahinduye akazi. Ndabaha piriya pe. Nyine usohoke mu nzu yanjye. Nsigaye nkora muri Maroge mu bapfu. Niyo nsigaye nkora. Ukora hose banjye n'amabuye yanjye n'umugabo ugomba kuba. Amafaranga yabaye ikibazo. Icyo shaka amafaranga y'inzu zanjye. Umva wa mugore se ndashaka ko mumpa amafaranga yanjye y'inzu yanjye. Tugende unundire amabuye. Ariko reka nkubwire. Umva oya niko bimeze. Ndashaka ngiye kujya ninjiza uwo nshaka.